Indwara yo kubyimba amaguru benshi bazi ku izina ry'imidido. Ni indwara ifata umuntu abyimba amaguru ikabiterwa no ko umuntu agenda n'amaguru igihe kirekire kiri hejuru y'imyaka 10. Imyunyugugu iri mu butaka ikaba yamwinjira mu mubiri bikamuviramo ko imiyoboro y'amazi yo mu mubiri ziba agatangira kubyimba amaguru. Iyi ndwara benshi bazi kwitavurwa bamwe mu bayirwaye bakabona ubuvuzi. Baravuga ko bari babayeho mbere yuko bafashwa. Twajaga kwa muganga bakatubwira ko nta mutuha. Tugataha tukabaho ngaho ntambisi nta kirengere hari niko navuga kae niko byari bihagaze nyuma yaho rero baza kutubwira ko hari umugango yavura mu Ruhengeri tangirira ngo baratuvura rero amaguru yaracikagurikaga ugasanga hari ibisebe ugasanga ni ari ikibazo cyane nubiye twibutse uko twari tumeze mbere ukabitubaza cyane ubonaga namarira tembye kuberaho twavuye naho tugeze bese nta hantu nashaga naragendaga bakavuga bakamba nkomera ubwo nanjye nkagirye nkisha mu rugo nkigunga ubuzima narimbayemo mbese ntabwo nta buzima narimbayeho nyuma yo kuvurwa ndetse bagafashwa no kwiga imyuga ibafasha kwibeshaho barasobanura uko babayeho magingo aya ntabwo tugisaba nta muntu kibura isabune nta muntu kibura umwambaro wo kwambara mbese n'abana bari kwiga nta kibazo ubuwicaraga anukanye cyarugasaba nyi cyankagena mu rugo rw'umuntu nka bavuga ati nzariranyishe akamo nasaba ariko ubu ngo ntago bikibaho n'umwambaro umuntu akangira imbabazi akanyambika ariko ubu ntago bikibaho twicara ku muhanda tuba dusaba ariko ngo ubu natwe bavuze ngo tubahe natwe twaba Uwizeye Imana Jane uhagarariye umuryango Heart and Soul Africa ufasha abarwayi b'imidido kuvurwa avuga ko babakiriye bamaze kwigarura icyizere cy'ubuzima bashoboye gukora nk'uko mwagiye mubibona bamwe baradoda inkweto abandi badoda ibikapu imyenda ibintu bitandukanye urumva ko uwo muntu niba yaraje yihisha adashobora kuba yanavugisha umuntu kugeza uyu munsi akaba ashobora no kuba yakora akaba yaganiriza abantu urumva yuko bitwereka yuko baratinyutse mu minsi iri imbere baza ubuzima future izaba imeze neza cyane ni mu gihe Dr Jean Paul Bikorimana wakoze ubushakashatsi ku ndwara y'imidido binyuze muri kaminuza y'u Rwanda mu mushinga 5S Foundation avuga ko mu bushakashatsi bakoze basanze abarwayi b'imidido badakeneye ubuvuzi gusa ntabwo twakita ku kibazo kimwe cyo kuvura ahubwo bakeneye n'ubundi bufasha bwo ku ruhande mu buryo bwo kuzuzanya inzego zose zikajya hamwe zizagira inka VOP ntizibe uburyo zikorwamo tukareba ko nabari abantu bafite kiriya kibazo nabo babonekamo atari kuvuga ngo ndangarwaye amaguru ngo ntabwo ashoboye gukora barwaye uruheri ntabwo yajya gucuruza ahubwo ziriya serivisi zikaba ariho zijyaho cyane kugira ngo bwa bukene buveho byaba byiza kandi byagira uruhare rukomeye mu kugira ngo abantu bagire ubuzima bwiza kugeza ubu imibare itangwa n'abashakashatsi ku ndwara y'imidido ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC igaragaza ko mu gihugu hose hari abarwayi b'imidido bagera ku 600 ni mu gihe ibigo nderabuzima 13 ari byo bifite abaganga bahugure ku kwita ku barwayi b'imidido nkuru nziza Pacific radishingira mu karere ka Musanze.